urabona ko uracyari umujene sibyo se ndacyari umujene iyo uhuye n'abajene kenshi ubabwiriza ubutumwa bwiza ariko buriya nk'abakozi b'Imana hari imbogamizi ujya uhura nazo iyo uri mu ivugabutumwa kuri iyi myaka yawe. Iyo ndi mu ivugabutumwa imugamizi mura nayo ni abakobwa baba nzengereje nagukunze ntabwo nkunda ubu cyangwa ubireke nabakundiye mu kane gangaza nanjye reka mbareke namwe mutegangara ubwo si nibwo mubonye ko munkunze rero bivuga ngo mbese abakwaka urukundo baba benshi ugereranyije. Urabivuga urabizi kandi mbere kose nabirukaga ukuntu karese n'isekuro se ninde wakemera ariko kubera amavuta ubu bari barandereta ubu kubera amavuta baragutereta ariko mahereza Imana izamu muzungu tariki 30 hazaba ari kwa gatandatu 31 hazaba ari ku cyumweru kuva isaa 8 muri uku kwezi kwa 7 2022 dufite igiterane kizajya gitangira isaa 8 tugasoza isaa 12. Ese warakibonye mu gitondo nibwo nagiye ahantu hari wefi ku muhanda mbibonamo uri kuvuga ati gazaba hari Sirasi ndakubaza ati ibyahise ni ku murongo ariko hazaba hari na Nyarudindiri njyewe ngira ngo ni bya bindi byasize cya gitanda cyasize nahise ngubaza amavuta yawe buriya turayemera Imana ishimwe Yesu urankunda cyane nabonye uvuga mu Nyarudindiri umunyamakuru araseka. Good morning. Ubu ufite ishuri wigiramo? Ni Imana ikubinyigisha. Ni Imana ikwigisha? Ni byiza cyane ko Imana ikwigisha. Aho ariyo amakuru yawe. Fake yo murakoze. Thank you. Murakoze. Ubwo rero numva afternoon. Afternoon. Mwiriwe. Oya. Afternoon ni good afternoon. Good afternoon. Ni mwiriwe. Mwiriwe. Nagiswayire nzi. Ndirimba indirimbo ye mbere bwana. Nagiswayire nzi akankunda tukabyina nkaba musaza wa Roza Mando cyane icyo kimenyetso cya mbere. Imana ishimwe. Imana yacu muzungu. Yesu ashimwe ndabasuhuje mwese mu izina rya Yesu Kristo bene data aho muri hose haba mu gihugu cyacu hano mu Rwanda haba muri Afurika ndetse no ku migabane yindi itandukanye abari muri Amerika abari muri Belgique aho muri hose turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Ngiye ubasuhuza amazina yanjye nitwa Bishop w'ubugingo Leonira ndi umushumba w'itorero Elayono Mountain Church mu Rwanda. Aka kanya rero tubakira twakiriye n'umukozi w'Imana Dusengimana Jean Baptiste alias Nyarudindiri tuguhaye ikaze. Ndabashuhuze mu izina ry'umwami wacu Yesu. Amen. Nitwa Dusengimana Jean Baptiste ku YouTube ni Nyarudindiri official. Imana ngiriye neza igenda inzamuraho gake gake nkaba narabaye musaza wa Roza Muhando. Nkaba nsengera ku itorero urwambukiro riri ikaruruma. Bishop wanjye ni Zerive. Aho niho nsengera turi kumwe. Imana ishimwe rero Imana iguha umugisha turanezerewe kubana nawe muri iki kiganiro nk'umuhanzi dukunda nk'itorero Elayono Mountain Church dukunda gukorana umurimo w'Imana mu biterane bitandukanye. Uyu munsi rero twari twifuje ko twakorana ikiganiro tukaguha ikaze
kugira ngo twongere tunakubwire ngo ni karibu ugire icyo tubwira, ariko mbere ya byose yo twinjira mu kiganiro nyirizina nk'abakozi b'Imana, reka tubanze dusenge Imana. Data wa twese, mu izina rya Yesu Kristo, mu mbaraga z'Umwuka Wera, turagushimiye Mana, warakoze, waraturinze kandi utugejeje kuri uyu munsi turi bazima tuvuga gukomera kwawe. Nyemerera rero ube hagati muri twe muri uyu mwanya, utugoteshe ukuboko kwawe, Umwuka Wera tuganze, atuyobore, kandi umucyo wawe Mwami wanjye Yesu Kristo uganze muri twe. Ngaho rero igaragaze, tuguhaye ikaze na karibu, ubane natwe, byose tubyinginze tubisaba mu izina rya Yesu Kristo, urakoze, amen. Tariki 30 hazaba ari kuwa gatandatu, 31 hazaba ari ku cyumweru, kuva isaa 8 muri uku kwezi kwa karindwi 2022 dufite igiterane kizajya gitangira isaa 8 tugasoza isaa 12. Ese warakibonye? Mu gitondo nibwo nagiye ahantu hari wefi ku muhanda, mpita mbibonamo uri kuvuga ati gazaba hari Sirasi, ndakubaza ati byahise ni ku murongo, ariko hazaba hari na Nyarudindiri. Njyewe ngira ngo ni bya bindi byasize, cya gitanda cyasize, niyo nahise ngubaza. Amavuta yawe buriya turayemera. Imana ishimwe, Yesu urankunda cyane. Nabonye uvuga mu Nyarudindiri, umunyamakuru araseka. Imana ishimwe cyane. Muri icyo giterane rero, nk'uko wabibonye cyangwa nk'uko nanjye nabikubwiye, tuzaba dufite insanganyamatsiko igira iti dukore umurimo w'Imana hakiri ku manywa, kuko bugiye kwira. Ubwo umuntu azaba atakibasha gukora. Ese wowe wabyumvise gute? Nkawe nk'umukozi w'Imana, umuhanzi, umukristo, wowe urabyumva gute? Njyewe uko mbyumva ndishimye cyane, kubera ko n'ubundi Imana yarampamagaye ngomba gukora hakiri ku manywa vuba utarira. Kuko Imana yaransanze irambwira ati mwana wanjye nkorera uko byagenda kose, ariko wirinde guca amafaranga ahantu bagutumiye mu nzu yanjye. Ati umupasiteri ntabwo wahamagara, ujye ugenda. Ati unambire nzajya ngira icyo nkora wahageze. Irambwira ati bagutumira no mu bukwe, nzajya ngira icyo nkora, ariko abanyamakuru ujye ubaca amafaranga ushaka. Niko Imana yambwiye. Ati barakuriye, ntabwo byakageze iki gihe ukiri hariya hanze. Ati umugisha wawe baraburiganyije mwana wanjye, ariko mu nzu yanjye ujye uguhamagara, ujye uhaguruka ugende. Cyeka nimba ari mu ntara bajye bagutegera imodoka cyangwa moto bitewe n'urugendo kurungana, kuko nta mafaranga ufite, kuko irabizi ko nayo mfite. Irabizi ko nyiri hahandi hanze. Ariko Yesu ni byose ko umufite. Ni byose ko ahari itangira ryaba rito, ariko ukazasoza nawe amafaranga uyafite cyane. Bwo ngiye ufite ibyiringiro se? Yego ko ndizera nka kakabuto ka sinapi. Imana ishimwe. Imana ishimwe cyane rwose. Aragira ati njyewe nashyizemo imbaraga, ndakora cyane kuko nasobanukiwe neza. Ariko buriya wasobanukiwe neza yuko umuntu wese abaza iminsi amaze, ariko ntago azi iminsi asigaje. Niyo mpamvu rero ugomba gukora ushyizemo imbaraga, mbese nyine Umwuka Wera kurimo. Biba mu gitondo ubibe na nijoro, yaba mu mvura no mu mvura no mu mpeshyi cyane rwose. Urumva ko ari mu nsanganyamatsiko neza. Imana iguha umugisha. Ubwo se nkawe urabona ko uracyari umujene, si byo se? Ndacyari umujene. Iyo uhuye n'abajene kenshi ubabwiriza ubutumwa bwiza, ariko buriya nk'abakozi b'Imana hari imbogamizi ujya uhura nazo iyo uri mu ivugabutumwa kuri iyi myaka yawe.
iyo ndi mu ivugabutumwa imugamizi mura nayo ni abakobwa baba nzengereje nagukunze ntabwo nkunda ubu cyangwa ubireke nabakundiye mu kane gangaza nanjye reka mbareke namwe mutegangara ubwo si nibwo mubonye ko munkunze rero bivuga ngo mbese abakwaka urukundo baba benshi ugereranyije. Urabivuga urabizi kandi mbere kose nabirukaga ukuntu karese n'isekuro se ninde wakemera ariko kubera amavuta ubu bari baranereta ubu kubera amavuta baragutereta ariko mahereza imani za mu muzungu wowe kandi intumbero yawe ni umuzungu. Ni umuzungu kazi. Ariko reka mbabwire Imana ni igitangaza. None se n'ubuhanuzi ufite ni ijambo ry'Imana rikuremamo ibyiringiro bimeze gute? Ni Imana binyibwiriye azaba ari umuzungu. Yagushanze mwiyereko. Ikimenyetso cya mbere. Ibaze guhura na Roza Muhando. Kiriya cyari ikimenyetso. Nagiswayire nzi. Ndirimba indirimbo ye mbere bwana nagiswayire nzi akawunda tukabyina nkaba musaza wa Roza Muhando cyane icyo kimenyetso cya mbere. Imana ishi. None se Kongereza gake God muni. Imana iduha amasezerano ariko amasezerano abagarirwa no gusenga. Ugasenga ukagira ibihe byiza byo gusenga ariko nanone ukagira n'indi ntambwe utera ukavuga uti nimba Imana yarafunguye umuryango nkahura na Rose Muhando ni ukuvuga ngo wabonye ko wenda wari ukeneye kubuzi icyongereza cyangwa se igiswahili uyu munsi iyo urimo gukora umurimo w'Imana hakiri kumanywa kandi ukaba ufite iryo sezerano ry'uwo muzungu ese uyu munsi hari intambwe utera wenda ukiga nk'ururimi runaka. God morning. Ubu ufite ishuri wigiramo? Ni Imana ikubinyigisha. Ni Imana ikwigisha? Ni byiza cyane ko Imana ikwigisha. Aho ariyo amakuru yawe fake yo murakoze. Thank you. Murakoze. Ubwo rero numva afternoon. Afternoon. Mwiriwe. Oya. Afternoon. Ni good afternoon. Good afternoon. Ni mwiriwe. Ubwo rero urumva Imana iri kukwigisha. Imana ihabwa icyubahiro. Ariko nawe ugomba gutera intambwe. Hari abantu bigisha mu buryo bashobora no kwikundira kuri iyi kamera umuntu akavuga ati jewe nzajya mfata iminota 30 telefone Jean Baptiste mwigishe no kukivuga nubwo wenda kucyandika byaba bitaragera kuri iyo etape ariko ukajya ukivuga ni wabyiga se ubwo rero yego ubwo rero nzi yuko kuri iyi kamera abantu bazatubona harimo abantu rwose bahawe impano y'ubwenge ubuhanga n'ubumenyi kuba bazi icyongereza Swahili bashobora kugufasha nawe rero baguhamagara ukabemerera telefone uraza kuyivuga nukuri ugatera imbere ugakora umurimo w'Imana hakiri kumanywa ariko nanone uri open uri ufite skills ibasha kuvugana n'uwo musheri wawe n'uwo muswiti muzahura w'umuzungu birakomeye Imana ishimwe cyane birakomeye aragira ati jewe uwanjye ni umuzungu Imana ishimwe. Reka Imana yarambwa ati mwana wanjye ndaze manze nkwiteze mu nzu navuganye nawe muri umujyi wa Kigali. Igenda n'igihe. Apana icyumba kimwe na saro ubwumba bubiri na saro. Ibyumba byinshi. None se Imana nimba ivuze ngo izaguha inzu muri uyu mujyi wa Kigali ikakubwira byinshi wowe wumva ushaka bingahe? 8. Ibyumba 8. Cyane rwose nicyo magazeho sinjya mindagura. Ibyumba 8 ubwo harimo 4 ugasanga ejo bundi mvuze 12 oya urashaka inzu y'ibyumba 8 naranayibajije nabaze babandi bagurisha amazu barambwa ati inzu y'ibyumba 8 wayibonera muri miliyoni 100 iyo niyo target yawe ariko buriya azava mu bihimbano byawe azava
hazava wumva wowe bimeze gute? ngiwe ahantu bizava Imana yamaye igikundiro n'ubwiza, Imana y'igitinyiro, ikorera mu bantu kandi ikavugira mu bantu, iraze ibikore. Imana ishimwe cyane. Ivugira mu bantu, igakorera mu bantu, ibitangaze ikabikorera mu bantu. Irambwa ati mwana wanjye inzira ku murimo wanjye gusa, ibindi ubindekera. Ubundi ubu ngubu ugomba gukorera umurimo w'Imana hakiri ku manywa cyane rwose. Imana nishimwe. Ayo masezerano yose, ibyo byiringiro byose, ubwo buhamya ufite byose bizasohora kubera ko wakoreye Imana kandi wabihagazemo neza. Ubundi ukirinda kuyirerega. Imana ishimwe. Imana rero iguha umugisha. Kuyirerega nicyo yanga. Imana iguha umugisha. Nawe rero wagira icyo ubwira abakunzi bawe bifuza kuzakubona n'abazabana natwe murera yono muri iki giterane tuzatangira ku wa 6 ku itariki 30 z'ukwezi kwa 7 2022. Yego. Gira icyo babwira. Icyo nababwira nshimye Imana kuba Bishop wamamaga tujyanye ikiganiro, kandi nyene n'abandi ba Bishop bajye bamamagara tujyane ikiganiro, kuko ni nako Imana igenda ikuzamura iguhuza n'aba Bishop b'amavuta. Noneho rebe ikongera ku mavuta ari ufite, noneho bikaba mawi. Haleluya. Bikaba mawi. No mpamvu n'abapasiteri bajye bamamagara bayi ikiganiro rwose. Ku wa 6 ndabikwemerera nzaza, no ku cyumweru nzaba mari. Imana iguha umugisha. Nzaba mari nubwo Satani yageze aho amvuna akaboko karakonyoka, ngeze mu rugo navuye mu giterane akaboko gikore. Ubwo Satani aba yafushye n'abadayimoni baba baje guhora, kuko tuba twakoze umurimo w'Imana mu buryo bukomeye. Ariko rero umukozi w'Imana, Imana irongera ikagukiza. Cyane ubwo nageze mu rugo mbwira Imana ati Mana uhereye ubu reba ubu ngubu ko nakaboko kari kunjya nendi ku murimo wawe, ohereza marayika anyunge. Yese yohereza marayika vuba delegate arakunga ndi kubyumva. Imana ishimwe cyane. Kari kugenda gakira. Haleluya. Amen. Natagiye muri babapfumo ngo munyunge oya. Imana nishimwe. Amen. Reka rero dusoze ikiganiro cyacu, nanone dusenga Imana. Data wa twese mwiza, turagushimiye kubanye natwe muri iki kiganiro. Twararikaga bene data bose bari mu mpande zitandukanye z'iki gihugu cyacu, bari mu mpande zitandukanye z'isi, aho buri wese ari, kugira ngo Uwiteka Imana azafashwe n'ijambo ryawe, kandi guhereye uyu munsi ubu butumire Uwiteka Imana bukore ku mitima ya benshi, ku mitima y'abantu batandukanye. Nyemerera rero ukomeze kubana natwe, icyubahiro kibi cyawe byose mbyinginze mbisaba mu izina rya Yesu Kristo urakoze. Amen.